ikipe ya Espoir rero navuga ko muri imyaka ibanza ya 63 kugeza nka 78 yari iraho ikomeye ariko atari ikipe ifite ibigwi bihambaye ariko ari mu makipe abiri atatu akomeye ari ugasanga kenshi kaminuza y'u Rwanda niyo yari ifite amahirwe menshi gutwara ibikombe kwa n'abakinnyi benshi niyo bajyaga ubwo rero na Espoir muri 81 natangiye kwibaka ku buryo bukomeye ariko noneho yatangiye kwigaranzura aya makipe yose navuga ko mu bakinnyi b'imena yari imaze kubona barimo n'umwe mu bo twibuka uyu munsi cyangwa muri iki gihe duhora twibuka abacu bazize jenoside navugamo nka Ntarugera Emmanuel witwa Gagisembe Espoir yari mukuye muri Club Rafiki niho yakinaga hiyongera abandi bakinnyi bakinaga muri Université Butare barimo nka Piero cyangwa benshi bamuzi kuri Piero ariko ni Malendo Eric umwe mu bakinnyi beza twagize muri iki gihugu harimo abandi bakinnyi bitwa Bankusi Gilbert hariho witwa Kanyamibwa Samuel n'abandi bakinnyi benshi bari bavuye muri Université y'Butare navuga rero ko kuva muri 81 kugeza uyu munsi ni ikipe navuga ko ifite ibigwi bikomeye kandi ni ikipe ishingiye ku banyamuryango kuko nta wugize igera amahirwe yo kugira ibigo byayifasha ariko ahagana muri za 81 kugeza muri 88 ariko Imprimerie Nationale hari harimo umuyobozi wayo witwaga ko ari umuhinzi yarayifashaga cyane kagera n'abandi baterankunga kubera ko ari abantu bakinaga basket bayikinnye Espoir bajya mu mirimo itandukanye aho bagiye nabo bagashobora kuyifasha muri make navuga ko ari ikipe yashinzwe n'abanyamuryango ndetse n'uyu munsi ikaba ari ikipe igishingiye ku banyamuryango mu bijyanye na resulta kuva nka 81 kugeza 94 mbere yuko jenoside yakorewe abatutsi itangira yari ikipe yatwaye ibikombe byinshi cyane shampiyona ngira ngo yasimburanaga n'ikipe yitwaga Okapi nta yindi kipe yatwaraga ibikombe ariko ndi bucamo ibice nka bibiri ndavuga hagati ya 80 na 90 ikipe resulta zari nziza yatwaraga ibikombe byinshi ari niho hanavuga ko yagabanaga ibikombe hafi ya byose niyo kipe yitwaga Okapi indi kipe yari ikomeye yari Université y'u Rwanda ariko iza kugabanuka aho bashyize habaye campus ebyiri campus ya Nyakinama na campus ya Butare cyangwa iruhande abakinnyi bamwe bakinaga muri Université Butare bagiye gukina Nyakinama bituma amakipe atongera gukomera uko byari bimeze icyo gihe byahaye imbaraga ikipe ya Espoir birumvikana yari ifite n'amahirwe y'uko abakinnyi benshi barangizaga muri Université Butare bakiniraga Espoir ugasanga abarangijemo muri Université y'Nyakinama abenshi bakinira ikipe yitwa Gatero yari ya Benel iyo myaka rero navuga ko yabaye imyaka myiza hagati ya 80 kugeza muri 90 kuko ndabyibuka ko ku itariki 30 z'ukwezi kwa 10 z'ukwezi kwa 9 muri 90 ni nacyo gikombe cya nyuma navuga ko ni Espoir yagitwaye itsinze ikipe yitwa Teroro ya Benel nyuma rero hagati nyuma ya 90 kugeza 94 cyo ni ikindi cyiciro ariko mu by'ukuri ikibazo warubajije ngo mbese basket yari ihagaze ite navuga ko basket yari ishingiye cyane cyane ku mashuri no mu bigo bya gisirikare kuko hari amakipe navuga y'amashuri yabayeho yari akomeye yari irimo universite izo campus zombi ugasanga higeze kuba ikipe ya College St Andre yari ikomeye ariko nyuma biza gusubira inyuma cyane andi makipe yari ahari yari amakipe ya gisirikare navuze iyo ya Okapi yakiniraga i Kanombe yari ikipe nziza ko yari nkomeza nk'abaprofesiyoneli akaba ikipe ya bajandarume yakubaga Kacyiru yitwaga Indahangarwa
yari afite ikipe y'abahungu n'abakobwa akabiye ikipe ya Tigre navuga ngo yari ikipe y'abaofisiye kuko yarimo ba Serubuga Serubuga ari chef de major adjoint akabamo yitwa baburegeye bategekaga isemu akamba bitwa kubandekezi abitwa bakarimera yari ikipe y'abaofisiye n'abasuzofisiye bakuru abasuzofisiye bakuru nk'abashida niko nabivuga yakeneraga ari muri Kancigari ari muri Kist y'ubu ngubu na yesemu nayo yari ho yabaga ni ishuri kuri rya gisirikare urebye ayo niyo makipe hareje kuza mu ikipe ya ministre hajya gahaza ikipe ya by'Imana zikaza zikavamo ikipe yitwa Gavorugayo yo muri commune Giti hariya ku Rwesero nari mfite bakinyi beza ariko mu byukuri nta wenda ni nko gukompara mwashaka cyangwa kugereranya na basket y'ubu ngubu itandukanyirizo yari rikomeye cyane nuko uyu munsi hari ubushake bwa politique niko nabyita cyangwa se la volonté politique mu bijyanye ndavuga basket muri rusange ariko na basket by'umwihariko kuko ngiye kuva natangira kugenda gukina basket niwe na ngiye ku giti cyanjye natangiriye muri ikipe ya Club Rafiki nanjye ariko kenshi tugakora n'imyitozo muri Espoir niyo kipe twakuriyemo kuva turi abantu batoya na bagenzi banjye barimo bitabye imana muri genocide ariko ari n'abakiriho wenda harimo nka Ruzindaza Ernest aritwa Gasana Emmanuel abandi nka Mutije Mateo Jean yitabye imana Hitimana Nisi yitabye imana Nizeyimana Jean de Dieu yitabye imana nyuma muri 2007 we yari mu coach abanishimura muzi haritwaga Munyaneza Olivier Rugamba Auguste ni Rugamba Gustave abone wo generation yange twatangiriye tujyana muri sport turabana imyaka 14 15 ariko wareba ngo mbese icyo gihe amakipe yarameze ate yabana nta yarahari hari deuxième division nibyo kugira ikipe ije muri première division yabanza guca muri deuxième division ariko nta marushanwa menshi yarahari hari za tunwa zihari yego nibyo hari tunwa ya pasika ni ya Pentecost hakabana tunwa nakabana championa ariko ntago bavuga ngo ikipe nationale ariko ikipe nationale yewe nzi yabayeho irimo ishuri imwe gusa muri 2007 ibwo yajyaga gukina muri zone 4 muri Congo Brazza niwe honyine ikipe nationale yabayeho ntago rero wambwira ngo ikipe itakina n'amakipe yo mu karere ngo bavuga ngo igize kuri uhe rwego yipima nande se ngo waregeranya na yahe makipe yandi ikipe yajyaga ijya hanze navuga ko ari nka university yajya gukina match ya gicuti na university y'i Butare ndetse na espoir yigeze gukina match amikari yakinaga barugo yigeze kuza ikipe ya Urunani ngo bari nani munani nani cyenda natwe twagiyeyo gukina Bujumbura na terori ya Benel yigeze kujya gukina Bujumbura mu za 1989 ariko urumva ko imikino ya gicuti yavaga ari mike cyane cyangwa se imikino mpuzamahanga yari mike indi kipe yigeze gusohoka navuga ni ikipe ya Okapi yigeze gukina muri military game yabereye muri Algeria navuga ko ari umukino mpuzamahanga yonyine yaba yarabayeho ku buryo buzwi no kuba twari turi muri zone ya kane ni irimo ibihugu byo muri Afurika yo hagati ni Burundi Congo Brazza Congo Kinshasa Central Africa za Cameroon za Gabon na ayo makipe hari kure yacu niyo mpamvu nyuma ya genocide byabaye ngombwa kuba tuzana muri zone ya gatanu irimo bino bihugu by'iburasirazuba kuko binoroshye no kubihagera ahenshi ushobora gukoresha n'imodoka navuga rero ko basket y'icyo gihe yari mfite abakinnyi benshi beza b'abahanga ariko imikino mpuzamahanga yo yari mike ariko nemeza neza ko twagize abakinnyi benshi beza ariko batabonye uko bigaragaza muri abo benshi beza navuga ko ikipe ya Espoir yagize amahirwe yo kugira abakinnyi benshi beza na Okapi na Terori nuza zifite abakinnyi ariko Espoir by'umwihariko na Okapi zagize abakinnyi beza cyane icyo cyari igiciro cya mbere kuva 1980 kugeza 1990 noneho icyiciro cya kabiri cyo kuva 1990 nyuma y'uko FPR Inkotanyi itangiye urugamba rwo kuboza igihugu kwitavuga ku tariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi navuga ko basket noneho yasubiye inyuma kuko amakipe yaragabanutse
y'amakipe nababwiye haruguru ya gisirikare yose yavuyeho ko kapi yavuyeho ipe ya abajandarume bayo ya Kakiru yaseme ivaho Tigre ivaho neneho by'umwihariko havaho n'ikipe yitwaga Terror ya Benel kandi yari mu makipe akomeye atatu ane ya mbere yavuyeho kubera ibibazo navuga ngo ni ibibazo bya politiki kuko nta nubwo ari ibintu tu nirimwe byigaragazaga abakinnyi benshi navuga ko bari mu bwoko bw'abatutsi bakina basket na n'ikipe ya Terror rero nawe niko byari bimeze abayobozi cyangwa se bayoboraga Benel cyangwa nabayoboraga ekipe ya basket ya Benel wasanga ari abantu babarirwa cyane cyane muri za Emirates icyo gihe ikipe bahise bayihagarika kubera ibibazo byari bivutse ko abakinnyi bamwe benshi bitwaga ngo ni ibyitso harimo n'abafunzwe ubwo amakipe aba avuyeho navuga ko havuye amakipe menshi akomeye hasigara Espoir na Université y'Ubutare kuko na Université y'Ikinama cyo gihe yavuyeho Université zongera zirahuzwa amakipe aragabanuka ku buryo bugaragara hari hasigaye amakipe make yari Espoir yari Université twagize amahirwe abakinnyi bavuye muri Terror n'abavuye muri Okapi habaye haje undi muntu wakundaga basket yaravuye yaramaze igihe gito avuye i Buraya witwa Rutare Pierre na kugira ngo mubasobanurire nawe baramwishe muri Jenoside ariko ku bw'amahirwe hari abana yasize bazwi barimo hari umucuranzi wo mu Rwanda ucuranga indirimbo za gakondo witwa Cyusa n'umwana we na Stromae n'umwana we ubu rero Rutare Pierre yari umuntu wikorera ku giti cye ariko akukunda basket yari yarayikinnye ariko anayikunda yaravuye i Burayi afataga aba bakinnyi abashyira hamwe akora ikipe yitwaga Inkuba ibi kipe ikomeye cyane mbese ikomeye pe kuko yarimo abakinnyi barimo nka Ntwari Gerard wakinaga muri Terror harimo nka Mugabo Jean Baptiste nawe baramwishe muri Jenoside umugabo harimo witwa Barutabana harimo Bankuba harimo Bakabenga Claude n'abandi ba Karambizi Inosa bari bakinnyi beza cyane ku buryo nibo bari basigaye bahangana na Université na Espoir ayo makipe navuga ko ari atatu akiyongeraho na ekipe ya Kicukiro Kicukiro nabo bafite ekipe na nyuma ya Jenoside yarakomeje ariko iza kuvaho kubera nyine ikibazo bya mikoro navuga rero ko icyo gihe basket yaragabanutse cyane nta na shampiyona yongeye kubaho ahubwo habaga amatournoi gusa soit Espoir ikayorganiza federasiyo ikayorganiza se cyangwa se Université y'Ubutare bakorganiza amatournoi tukajyayo ariko nta shampiyona yongeye kuba shampiyona yongeye kuba nyuma ya Jenoside navuga ko ari nyuma ya 1996 muri make nuko navuga muri make kugira ngo wenda bakiri bato nkamwe mwumve ko basket yacu yari ihagaze ariko myinshi yumva zazishingiye ku bantu ku giti cyabo nta mikino mpuzamahanga yabaye ariko muri 1993 ikipe ya Espoir igize kujya gukina i Bukavu dukina imikino ya gicuti ibiri umwe turawutsinda undi turawutsindwa mbese muri make ubuzima bwari bukomeje ariko bugoye kubera iki kuko wenda n'amateka abantu bayazi kuva muri 1990 inkotanyi zimaze gutangiza urugamba habayeho ikibazo cyo kutongera kwinyagambura kuko bashyizeho ibintu byitwa ngo resepasi ntabwo ashobora gucana ku giti cy'inyoni cyangwa ku nyabarongo kuko agomba kuba ufite iyo resepasi n'urwandiko rw'inzira ukwemerera kuba wava mu karere kamwe cyangwa muri komini imwe ujya mu yindi nawe rero wumva ko byasabaga procedure ndende kugira ngo bazakwemerere kugera aho ujya no kugenda mu mujyi ubwabyo byabaga rimwe na rimwe ari ikibazo kuko hakoraga habagamo imikwabo myinshi nubwo gukora imyitozo bikaba ikibazo natanga nk'urugero nko kuri Espoir hagati ya 1993 na 1994 ho habaye n'ikibazo kuko nk'abakinnyi bacu no kuva kuri Club Rafiki aho twiyantreneraga abatahaga mu mujyi wenda nko barimo batahaga muri Lycée Notre Dame hari abatahaga mu Kiyovu cyangwa ku Muhima bagiraga ikibazo cyo guca nko kugitega bikaba ngombwa ko twagize amahirwe twari dufite umukinnyi niko nabyita waga muri miza Emirende ariko nta kibazo twigeze tugirana nawe yari umukinnyi mwiza kuba abakinnyi hagati yabo bakomeza kubana neza akabambutsa urumva ko ni uburyo bwo kuri imyitozo byari bigoye ibibazo by'ibibuga byari bimaze kuba bike kuko ubundi nta
mbere ya 90 ubundi hahitaga cafe Impara bayifunza ariko bagiye kubuka Serena ni wari kibuga nakwita ka kibuga principal no ku mahoro mahoro yari abatarayatwikira no twakeneraga ariko 90 ku itariki ya mbere sukwa 1990 ikibuga hari abari bahafunga kuko no guca kuri Kanjigari bitari bishobotse ubwo amakipe ya Espoir yitayimukira hariya yimukurira kuri Club Rafiki no niho twimukira icyo gihe kuko tusaje tugifite access cyangwa se uburenganzira bwo kugera hafi ibigo bya gisirikare byo ntibyari gushoboka cyo ni cyari ikiciro cya kabiri navugaga uburyo basket yacu yatangiye kugendegwa kubera ibibazo nyine situation twari turi mu cyo gihe yanagize ibibazo bikomeye kuko yapfushije abakinnyi benshi muri genocide nandi makipe amwe yari ahari nayo yagize hari abakinnyi baye bitabye imana ariko by'umwihariko Espoir yo niyo yabuze abakinnyi benshi cyane byatugizeho ingaruka nyuma ya genocide kuko akenshi kugira ngo ikipe yongere izuke byasabye imbaraga zikomeye ndetse rimwe na rimwe no gutsindwa iyo byabaga byatumaga iteka twibuka ngo iyo tugira kanaka nitwari gutsindwa iyo tugira kanaka nitwari gutsindwa hari bamwe twamenye uburyo bapfuye ngiye nkibuka ko kuri pasika hari bamwe abakinnyi bacu bari batuye mu Biryogo hari ku itariki eshatu niho ntibeshye cyangwa ebyiri twari dufite umukino ikipe ya Kicukiro bamwe mu bakinnyi bacu twagize ikibazo uko muri 90 twari dufite gahunda kwenshi twakundaga guhurira muri famiye kuko Espoir n'umuryango nako niko tuwita bamwe twari twagiye kwa dufite gahunda y'umunsi wo kujya kubanza kwa president Fidele kuko barimo nabe twarakinanaga barimo witwa Rugamba Gustave witwa Ranganaga mu myaka yigishaga muri lycée do Kigali muri lycée Notre Dame de Cito akaba muri umuntu nawe witwa Zinda Zarenest yigaga i Butare ariko nawe mu bihuruko cyangwa nyawe twakinanaga muri Espoir akaba muri umuntu nawe witwaga Mayina Imabre nawe yigaga muri university icyo gihe ariko nawe akinaga Espoir ubwo bari mu biruhuko hakaba ubitwaga Rubingisa Emmanuel twitaga Mbingisa ari we bucura bw'iwabo yari umwana muto yigaga muri secondaire ariko yari amaze kugera mu ikipe ya mbere ya Espoir mu bandi twa turi kumwe icyo gihe hari harimo witwa Mutije Mateo Jean yitwa Riyanga nawe bari baturanyera twiharuguri iwabo na muri umuntu witwa Murenzi Jean Marie icyo gihe na nge navuye iwacu twadutuye mu Nyakabanda tujya kujya ngo twizihize hamwe Pasika ariko mpageze nsanga bitashoboka kubera ko yari hamaze iminsi witwa Katumba yitabye Imana yakaba yaratuye hejuru y'iwabo yo kwa iwabo wa perezida wacu wa Espoir Tagarama Fidele icyo gihe rero bahise badutera aho twari turi nako Biryogo yose yaratewe abantu batangira kwirwanaho baza aho ngaho badutera amagrenade baza ndetse banca naho ngaho bafite n'imbunda n'amapistole ariko kugwa amahirwe nta muntu bishe icyo gihe ni nabwo kuri Pasika abantu bo mu Biryogo batangiye guhunga bivuga ngo nabo twabakinnyi bacu ba Espoir icyo gihe benshi mabuhose mubwire twarakinanaga twagumana no gukorana na match biba ngombwa ko imashi twagomba gukurikira biba ngombwa ko bahunga bamwe bajya muri bacakiri bajya mu tundi mu zindi karitsiye harimo bagiye kuba frere Nyamirambo hari abagiye mu ngo zindi ahantu hatandukanye ariko match yo ku itariki ya kwa mbere wa Pasika twarayikoze ariko muri klima mbi cyane urumva abantu taza uri burari abenshi navuga ko duheruka icyo gihe ko twaranje gukina twagira mu muco wo kujya kwiyakira no kwakira ikipe twakinnye ariko navuga ko abenshi ntabwo twongeye kubonana kuko kuwa kabiri niba ntibeshye hari itariki esheshatu hari sinibuka neza amatariki ariko ni gutyo abenshi ntabwo twongeye guhura ariko hari bamwe bari bagiye bari muri Saint Andre bafiriye muri Saint Andre muri college Saint Andre hari Nyamirambo hari abandi bapfiriye mu bafurere Nyamirambo naho
ntagisebe twamenye ko yapfiriye aho yari hafi yawe yaratuye yapfuye we na na FPR yafi gufata ko bari baragejeje kujya bamuhisha undi twamenye bitwa gahita imana n'isi we ravuga ko bana mwishe nabi kuko bamusanze aho yahishe babanza kumucitse ngo kuri club rafiki ngo nayisezereho katuzongera kuyibona ubundi bajya baramwica akubyo bamwishe mu twaje kumenya ko bamujugunye mu kibobo cyaranditse ku hatasi ya Nyamirambo ku giti cyanjye nge nagize amahirwe nashoboye kugera kuri mirikorine mama va bya tugikavuga aho FPR yari muri zone ya FPR ubwo twe twavuye ikabuga mu kwezi kwa karindwi mu matariki 11-12 tugeze intanga y'ikintu cya mbere no kubanza kumenya amakuru y'abantu baba bararokotse mu kugenda nahise menya ko tutagama fidera hari nta modoka zari zihari ariko nashoboye kugenda n'amaguru mvuye Mirambo iwacu nza muri rise nibona musanze nzangana wenyine nawe yari afite ibikomere baramurashe nanjye mubwira amateka yanjye ko bari barandashe mu itariki ya 8/4 ariko ku bw'amahirwe sinapfa nyuma turaganira dutangira kwiga ubuzima tuzabaho uti ni bande bahari mbese twakongera tugakina umunsi wa mbere ikintu twibajije hanyuma y'icyumweru tuba tubanza dushaka umupira wa basket kuzabona umupira wa basket byari ikibazo ku bw'amahirwe sinibuka twaciye kuri Rafiki hari umugiraneza waje tujya kuhareba nyine nawo hari hameze nabi hari ahantu hose hari amasasu harashwanyutse tuza kubona umupira noneho turavuga tuti ubwo tubonye umupira reka turebe n'abakeya bahari hari abakinnyi bake barimo nka Imana Iraguha Didier yakinaga muri Junior Espoir hari witwa Dusenge Abdu twita niha akinaga muri Espoir nawe yari umujunior noneho haza nabone mu yandi bakinaga mu yandi makipe n'abantu bikundira basket dutangira kujya dukina ku gatandatu kuri club Rafiki ku bw'amahirwe tuza okay tukajya tujya no kuri Cafe Impala umupira wa kabiri ukaboneka noneho abantu batangira kujya baganira ariko twa dushobora kongera tugakina hari muri 94 nko mu kwezi kwa 9 kwa 10 hagakurira kuri cyane cyane ku Mpara niho hakunda kunyura hari n'abasore bamwe bari batashye nyine kubera ibibazo by'amateka bakuriye Burundi cyangwa bavukiye Burundi harimo abazi basketi b'abasketeri ariko hagati aho navuga ko abantu batumye n'ibintu biba byiza kurushaho apere yari ifite ikipe bakeneye no kumurindi kuko muri 93 cyangwa na kabiri hari ikipe hari amakipe yo mu Rwanda yari ihari icyo gihe yagiye gukina ku Murindi bituma harimo bakinnyi bamwe twakinanaga basket bakinaga muri APR baraza bakoreye ikipe mu bakinnyi rero bari barimo muri APR kandi twari twarakinanye navuga ko hari harimo witwa Karambizi Inosa yari amaze kujya mu gisirikare witwa Kagajo Alphonse nawe twari twarakinanye no muri Espoir we harimo witwa Kanamugire Robert bita Russell nawe yari muri ekipe ya APR abo ngabo rero twahuriraga ku kibuga ariko ari abakinnyi nyinshi twishyushya gusa ubwo hari avuga ngo mbese biragenda bite kugira ngo basket yongere ibeho hari abantu bakoraga muri minisiteri y'urubyiruko na siporo bari aba sportif ndenda nabashimira cyane ko bari mu bantu batumye na siporo muri rusange yongera gutera imbere cyangwa se yongera kuzuka cyangwa kongera ikabaho hari direction ya siporo muri icyo gihe muri ministere ya siporo yakoreraga hano hafi mu mujyano muri quartier commercial aho ministere ya siporo yari iri noneho baza kutubwira ngo wari directeur de cabine yari witwaga ambasaderi mu Tsindashyaka aramubwira ariko numvise ko hari abasketeri bahari muzabatume baze tuganire yari asanzwe nzi azi fideli noneho bari mu directeur wa sport yagiye witwaga Rwigema yari timu
irimo nk'abantu nk'umunani cyenda bize sport banayizi tugiye tujya nongewe na president Fidele turajyana kuri ministeri ya sport hano mu mujyi bwa mbere tuvugana nabo ariko batangiye kutugira itegeko cyo twasubiza federasi ariko batubwira ko twashaka abandi bantu bo mu yandi ma equipe undi muntu twaje kujyana bwa kabiri ni Rwabuhihi Innocent Rwabuhihi Innocent muramuzi ni entraîneur w'aba athlete ariko ubundi kariyeri ye yayikoze cyane muri basket yari mu arbitre international yari ahari nabo tujyanayo nyiragira ngo yagize n'uruhare rukomeye cyane kuko niwe mu arbitre wenyine qualifié twari dufite ubwo tuhageze batubwira ko twashaka abandi bantu tugakora komite ya federasi ariko gukora komite ya federasi byasabaga ko n'amakipe yubaka ntabwo akora federasi ntamakipe ahari nibwo rero twaje iwacu tureba abantu bamwe bari bahari twegera senateur Habiyakare François yakinye muri espoir ni no mumambu rukomeye wayo none uyu munsi adushaka kugenda twigerana turegeranya abantu bake bari bashoboye bari barashoboye kurokoka bari turongera dukura komite y'agateganyo ariko kugira ngo tubaje kugera kuri komite nuko twakoze match ya mbere twumvikana n'abantu muri APR twabenshi twatuziranye twakoreraga imyitozo ku kibuga kimwe turabona tutireka tuzakora match APR kwa kurumva yo yari ifite na organisation nziza iyo yashoboye gutumira bamwe mu bayobozi bayo hari agafotonya ndeba bafashe icyo gihe harimo hari abantu bitabiriye iyo match navuga abo nibuka ku ifoto yitubona barimo General James Kabarebe na Siza Kayizari baje kureba iyo match yacu ariko kutubona nyine kutwari tumeze byari biteye byari bisekeje kuko nta mayo twagiraga iyo navuga ko nka mayo twakinishije ku iyo match twashoboye kubona dupira dutandatu hari gusa twahawe n'umwe mu bafana ba Rayon Sport wari waje kuri match abona tugiye gukina twambaye ibyo twita gukina wambaye igituza nubwo ngo nta kintu wambaye hejuru APR yari ifite utumayo ntabwo tugera nko ku 8-10 tw'umutuku ariko amakabutura ntabwo yasaga uretse yari irwanagaho igihe yarambwiye yitwa Paulin turyana iwe yari afite udupira twa Rayon Sport twa football aragenda aratuntiza tujyana iwe yari afite imodoka turagenda yari afite imipira ibanza ari 6 cyangwa 7 ni ukuvuga ngo niyo foto dufite bigaragara ko hari abakinnyi bake bambaye imipira isa ya Rayon Sport ariko dukina match na APR hariho mu mpera za 94 nibura match ya mbere ibera kuri Cafe Impala rwose ni foto igaragaza ko hari na public hari nk'abantu bagira ngo muri za 600-500 kuko ubonaga hari abantu benshi ariko nibura babona ubuzima butangiye kugaruka natwe twishimira ko twabonye n'abayobozi bakuru baje no kureba match yacu iyo niyo match ya mbere twakinnye APR iranadutsinda hanyuma hashikurikiyeho indi kipe nyuma yaho gatoya haje kuza ikipe itwaga insinzi yari igizwe n'abakinnyi abenshi abana bakuriye i Burundi harimo abitwa ba Fava ubu ni coach wa Espoir abitwaga ba Tarake n'abandi ntibuka ariko na Cassius twaga Cassius nawe kinye muri APR nyuma yari ikipe nziza ifite abana bazi gukina basket bakinnyi bari barakinnye Burundi mu makipe atandukanye twaje gukora rero nyuma tumaze kubiganiraho na ministeri ya siporo tubifashijwemo nabona babwiye haruguru bakozi ba ministeri ya siporo kuko nibo bari banarubitre usibye ngo Rwabuhihi abandi barabarubitre n'abari abakozi bo muri ministeri ya siporo bajyaga muri football ariko bakazi muri basket kuko bari polivara banyuba dusifira igihe kirekire nk'imyaka nk'ibiri itatu abega yasifiraga match ya football akazi no gusifira match ya basket Aroni nuko Apollinaire nuko Benoit nuko Joseph n'abandi wenda ntibutse ariko abo nibo badufashije kugira ngo twongere twubake dushobora gushyiraho federasiyo ya mbere igizwe na president Tsagarama Fidele nashyiraho bakizeho n'umu vice president hanyuma baduha n'umukonseye wari koloneli icyo gihe rwanda ari general Muhire
ajye mu bana ba Piero ariko kubera ko natwe nkugiye nababwira nko kuri iyo machi niyo machi yonyene nakinye nyuma Jenoside kandi nari nkiri muto ya nafite imyaka 28 gusa ariko niyo machi nakinye ariko kubera ko nta mukozi nta mutozi kwa dufite nta nabakinye kwa dufite tugomba kugenda ushakisha hirya no hino ubwo nafashe icyemezo cyo kureka kongera kuba umukinnyi nihindura umutoza gutyo ntabwo nta formation narakoze ni initiative nafashe gusa nkagendera ku kubyo nigishijwe n'abandi batoza kuko twari twaragize amahirwe kuva muri 90 kugera muri 93 kugera muri 94 buri mwaka hari cooperation hagati ya Federation y'u Rwanda na ambasade ya Etats-Unis buri mwaka batwoherezaga umutoza noneho agakora equipe nationale tazakina n'andi makipe birumvikana ariko tukagenda tugakora tukaba kamara nko muri grand vacances mu kwezi kwa karindwi no kwa munani abanyeshuri benshi bari mu biruhuko tugakina kwezi kwa karindwi no kwa munani turi muri selection nationale ntabwo navuga ngo ni equipe nationale kuko equipe nationale yindi yigeze kuba muri 90 akinya na equipe nationale y'u Burundi twakinye match ebyiri bazi nahangaha tukina match ebyiri biro birarangiye icyo gihe rero no kuvuga ngo ya myitozo wenda twavanaga aho hose kora abo bakoci b'abanyamerika bazaga buri mwaka ikafa ku inspira kugira ngo twitswe ngo turabatoza navuga rero ko urugendo rwatangiye icyo gihe tugakora ama federation ijyaho badukoreye na tournament ikomeye icyo gihe bazana mayo n'ama training mayo bari bafite mu bubiko zari bazisabye muri ambasade ya Etats-Unis yabahaye zanditseho Georgetown nicyo gikombe twakeneye bwa mbere na APR muri 95 yo mashe twashoboye kuyitsinda kuva icyo gihe tutangira kwambara neza noneho nibura hejuru twambaye utwo twupira twa Georgetown izo training n'amakabutura nibura niyo mayo ya mbere twabonye ubu ni ntamaye twagiraga 96 byabaye byiza kurushaho kuko nibwo twakoze na competition ya mbere bita twitaga Memorial Gisembe niwo twayikoze bwa mbere dutumira amakipe y'u Burundi dutukira amakipe muri Congo ukafu ni goma tumira n'amakipe i Bugande araza 96 ubu yarambiyanse rwose ubuzima bwongeye kuryoha ni umuntu washoboraga gutuma abantu bose bongera kwibuka espoir kuko aje muri espoir n'abahanda nk'urugero hari ariko ni ibintu byabayeho hari umwe iyo kipe yitwa Tigre nigeze kubabwira yigeze kurukirita ubakinnyi baza kubwira Serubuga bati twazanye umukinnyi ukomeye cyane w'igitangaza aje areba umukinnyi arareba imyitozo ati se wa mukinnyi mwangu yari hehe ubwo bari bazanye umukinnyi w'umumeneri bari bavanye mu yindi kipe muri university arabwira ati se ati nageze mu Gisembe mwazanye ati kumbe niba ari abareke kuri abantu turabafite ari igendera ndabona ashaka kwemvisha ngo ni umukinnyi wari ukomeye pe ubwo rero twebwe kugira ngo niwo twitiriye iryo rushanwa kugira ngo natwe rigire uburemere kuko niwo wamuvugaga nibura abarundi baramumenyaga kuko bari bamuzi yazamatuntu wagiye akina no muri competition yabereye muri Brazzaville niyo mukinnyi twacungiraga wowe na Mugabo Jean Baptiste abo babiri niwo twavuga bakinnyi b'imena twa dufite ariko noneho twavuga na Espoir noneho umukinnyi n'umwihariko wacu twebwe ni nayo contribution tuzanye muri basket kugira ngo noneho basket yongere inagaragare ku rwego mpuzamahanga kuko ntago yari competition y'abanyarwanda gusa twatumiraga amakipe yo hanze nababwira ko twigeze gutumira na ekipe y'u Bugande izana mu yitwa Manotball ni umukinnyi wakiri muri NBA ni umu Sudani y'amajyepfo ariko yari tayarinze yaravuye muri NBA yaragarutse inahanga akinira ikipe y'u Bugande araza yari umuntu ufite metero ebyiri zingana 30 abenshi hari amafoto bagiye babona ajya anakwirakwira hirya no hino stade yakubita ikuzura ubwo ni ukuvuga ngo ni rumwe mu ruhare Espoir yagize mu kubaka basket nk'ikipe yari isanzwe ifite amateka muri basket y'u Rwanda Memorial Gisembe twayikoze imyaka kugeza muri za 2013-14 buri mwaka tukayikora n'uburyo bwo kwiyubaka kandi twibuka abacu tuniyubaka
ntabwo ngo twayubatse ku buryo bukomeye kuruka no kukipe yari imeze mbere ya Jenoside yari yubatse pe ku buryo bukomeye cyane kuko navuga ko nka bibiri kuva 2012 kugeza 2016 ibikombe byose byakinwe mu Rwanda twatwarabitwaye harimo n'ikikombe twatwaye muri zone 5 kuko twabaga ba mbere muri 2012 Kampala 2013 twakinye mukino wa nyuma i Burundi kuko amahirwe make yadutsemo ku munota wa nyuma 2014 twagiye i Mombasa muri zone 5 nanone twinahagumaga ntabwo twabonye umwanya mwiza twabaye ba gatandatu 2015 yabereye hano twabaye ba gatatu nyuma ya ekipe ya Egypt kuba gutsina amakipe yo muri Egypt bya bisa n'ibisa n'ibigoye nanone uyu munsi na Egypt na ekipe y'Uganda yari hari 2016 twagiye Dar es Salaam muri zone 5 ariko kuva icyo gihe twatangiye gusubira inyuma kubera ikibazo cy'amikoro cyangwa n'amakipe mashyaraje cyane cyane Reg na Patriot zadutwaye abakinnyi b'imena bacu ari naho nyine ikibazo ubu ngubu nyine bigaragara ko sport ubu n'amafaranga ufite amafaranga menshi afite amahirwe yo kubona abakinnyi beza abakinnyi bose twacungeragaho batangira kujya mu yandi ma ekipe naho tutangira gusubira inyuma ariko wenda navuga ko nk'uyu mwaka twongiye ku mwaka ushize twari yaragije twagarukiye twarakomanze kuri playoff twabaye aba gatanu uyu mwaka tubagaze neza gitwugiye turi ku mwanya wa kane ntabwo ariwo dushaka twumva twaba ba mbere ariko bisaba byinshi wenda tutazi kubigeraho nyuma ariko nashaka kugira ngo muri kwa kwiyubaka tugira n'uruhare rukomeye muri basket kuko navuga ko abakinnyi bitwa ngo beza bose mubona no hano bose baciye iwacu mbese kubera iki abakinnyi beza baciye muri sport ni ukubera iki n'igihe kibazo rero nakibajije ni ukubera ibanga ni irihe nta rindi banga rwose njye nabigereranya nk'uko ubona nk'ikipe za Arsenal za Bayern za Man United navuze muri basket muri football kugira ngo abantu babyumve neza ko mushaho espoir kuva mu buyobozi kumanuka n'aba basketeri bose bazi basket Tagarama Fideli yabaye umukinnyi kandi ukomeye yabaye kapiteni wa universite abo umutoza aho yigishaga muri Saint Notre Dame azamura abana benshi cyane ajya muri federation aza muri club nanjye nabaye umukinnyi wa espoir imyaka myinshi ndangije mu mutoza wa espoir imyaka igera ku 10 kuva muri 1994 nyine nabwiye iki gihe nyuma gatoya kugeza muri 2003 nyuma yanjye haza Ntwari Gerard yari nyakwigendera Ntwari Gerard yabaye ambasaderi wacu muri mu Bubiligi no muri Senegal nawe yabaye umutoza wa espoir yabaye na kapiteni wayo Mukubwa Arsene mu minsi ishize niwe wari president wa espoir yabaye kapiteni wa espoir aba umutoza asa no muri komite navuga ba dogore kabenga ndo muri ngo komite igizwe n'abakinnyi gusa n'abantu bazi basket hari ibintu muhora mwumva buri munsi aba nabyitwa byitesaga mujya mwumva buri munsi abantu ku mavubi kafata mu football cyane cyane bavuga ngo football yacu kukitarimo abantu bakinye football kuko babazi mu byukuri ni gute ukora umukinnyi ni gute umukinnyi kujya kumenya umukinnyi mwiza n'uwuhe yewe nkiri coach najyaga ku intesko rero zaho zabaga narajya kujyaga kuzireba kuko dufite amakipe akomeye nka ADB Lycée de Kigali Petit Seminaire y'Butare Petit Seminaire y'Butare wasangagamo abakinnyi bameze nka Yelongi abakinnyi beza cyane mu kintu ukomeye abenshi ntabwo bamuzi ariko nimwe mu bakinnyi beza u Rwanda rwaba rwaragize wajya muri ADB wasangagamo ba Cyril ugasangamo ba Valerie ba Eruwa n'abandi muri Lycée de Kigali sinakubwira kubona nk'iyo kipe muri competition za interscolaire bari nko muri demi-finale yarutaga amafinale y'ubu ngubu tujya tubona ziri kuko stade yabaga zuzuye aho zabereye ari kubonamo na kalite y'abakinnyi beza bakinnyi n'abatoye aho rero niho twe twajyaga turiba tukajya kureba abakinnyi ukajya mu masegonderi ukajya muri za Saint André ukajya no mu yandi masegonderi ukahanga za Petit Seminaire Ndera byaba abakinnyi bacu ukajya kuzireba ukajya kudetekta amatalent muri make ni ukuvuga ngo abantu baba muri espoir bazi basket ntabwo ari ukwitaka ibigwi ni ukuri bazi basket
muricara mukadiskita ariko uriya mukinyi twa muri uriya mukinyi uriya mukinyi uriya mukinyi ugasanga akenshi nkubona baha mu rugero nka nko muri ikipe banshobozwa bakina na na kaze neza uno wamwandikira muri etats unis bakina muri under 16 ikipe yatozwaga na mutoka mbari moyizi navuga ko wagize n'uruhare kuzamura abana batoya twajyaga mu myitozo yabo cyangwa mu mamatchi yabo ariko nakubwira ko twe twafashemo abakinnyi babiri gusa dufatamo shobozwa dufatamo na kaze neza me niho bakinnyi n'uyu munsi bagaragara bonyine ubantu bakinnyi ya under 16 ntagari hazari iyo bantu buri munsi wumva abantu bavuga ngo nyamara ibi bintu mureke ababizi babigemo ntabwo bababeshye bababizi nirwo rero niyo mpamvu ubona nk'abakinnyi hafi ya bose bitwa ngo barakomeye dubona mu makipe yo ayose mubona baciye muri sport nta yindi mpamvu nuko tuzi kurambagiza ubwo rero nirwo ngo byayo indi tuvuga ngo ni hihe apport cyangwa se ni wihe mu ni inkunga ikipe ya sport yazanye muri basket ni nyinshi cyane sinagira nyinshi ariko kurema abakinnyi ariko bategura ariko bafasha kubaho twa dufite abakinnyi benshi n'imfubyi sitagira ababyeyi abenshi twabafashije kwiga ubu n'abagabo abenshi baranubatse aho bari bababyibuka ntago ari ukubaka umuntu gusa muri siporo gusa ni no kumwubaka mu buzima akongera kuba umuntu